Ahangaha BTN TV duherereye ni mu rugo rwa Rutanga rw'amaboko akaba amenyerewe cyane mu bijyanye n'ubuvuzi gakondo akaba yemera ko ari no mufumu ahangaha rero niho yakoreraga akaba ari naho yabaga ni mu murenge hano wa Gisozi niho duherereye rero ngo mu gitondo ubwo bamwe mu basuderi bari barimo basudira umwe mu mireko y'iyi nzu bimwe mu bishashi byaje gutarukira hejuru y'izi nzu dore ko aba hasakaje ibyatsi koko nk'umuvuzi gakondo inkongi rero akabe nawe yayisihera inzu irashya iragurumana ibyari birimo uducuma utubindi udutebe twa kinyarwanda yifashishaga mu bijyanye n'ubuvuzi gakondo byose ngo nta kintu na kimwe kigeze kirokoka mu byari biri muri iyi nzu bamwe mu baturage rero bahageze mbere babashije kuganira na BTN TV babigarutseho muri ubu buryo narindi kujya ku kazi mbona abantu bari kuvuga ngo kwa Rutanga hahiye ubwo nanjye mpageze ntago narekeye aho ubwo twinjiye dusohoramo ibintu byari biri mu nzu tutangira kubisohora n'abantu bazimya n'amazi n'umupira menye mu masaha ya saa tanu n'igice tubona igisenge cy'inzu kiri gushya hanyuma duhuruye tuvuga ngo mutabare mutabare kwa Rutanga rw'amaboko hahiye twinjiye bari mu nzu tubabwira ko bagomba gusohoka inzu iri gushya hanyuma turatabara bishoboka nk'abaturage dusohora ibintu byose byari mu nzu yo hasi ibintu byangiritse ni byinshi kuko ibyari mu nzu yo hejuru yose ari nayo yahiye bwa mbere byose byangiritse ari byo Dr. Rutanga rw'amaboko yakoreshaga mu buvuzi ari n'ibindi bisanzwe byose byangiritse nta cyarokotse njyewe ndi umuzunguzayi ngo nahise mfata ibyo mfite mbirambika hasi mpitanza zanga bose barimo baratabara nanjye mpita mbajyamo ariko hari habuze umuntu ujya hejuru y'amabati mpita mbabimburira ngezeyo hahita hajya abandi benshi ziriya modoka zaje zisanga tumaze kuzimya umuriro gusa abaturage bahamya ko iyi nkongi yaba yatewe n'uyu musuderi ngo dore ko nubwo hamaraga gushya ngo wasudiraga ahangaha yahise asohoka akiruka bakamuburira irengero inkongi hari abasuderi babiri basuderaga umureko w'inzu yo hejuru bivugwa ko ariho inkongi yakomotse inkongi rero hano uyibona inkongi teyaje nibereye hano mu rugo hano hano inyuma hano hari abantu barimo barasudira ibintu nyine bari gusudira ibintu by'ibyuma noneho ibintu by'ibyuma barasudiye hagwamo ubushashi hano ubona muri bino bintu by'ibyatsi ubwo tubonye biratse tugira ngo biroroshye ariko tutari byaje gukomera ubwo bikomeye abantu barahurura n'abaturanyi baraza natwe turaza turamufasha kuzimya ko uyu ni umuvandimwe wacu kabisa umunyamakuru wa BTN TV yifuje kuvugisha nyire aha hahiye ari we Rutanga rw'amaboko atubwira ko atameze neza ibyaba byangirikiye muri iyi nzu avuga ko ari byinshi gusa ashimira polisi y'u Rwanda ko yabashije kumutabara inzu yo hasi itarafatwa umunyamabanga nshingwabikorwa wo murenge wa Gisozi ubwo twahuriraga ahabereye iyi nkongi y'umuriro nawe yaje gutabara twifuje kumuvugisha ngo agire icyo dutangariza nawe akura make karenge arigendera umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali SP Twaje Amahoro nawe ahamya iby'inkongi y'umuriro ndetse akanagaruka ku cyaba cyayiteye n'ubwo iperereza rigikomeje nibyo aya makuru twayamenye koko iyo nkongi yabaye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi akagari ka Musezero mu mudugudu wa Nyakariba ni inkongi yabaye hagati ya saa tanu na saa tanu n'iminota makumyabiri ni inkongi rero yibasiye ikigo gishingiye ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco ikaba ari inkongi bikeka ko yatewe n'amashanyarazi kuko muri iyo nzu hari imwe bari barimo basudiraho umureko bishobora kuba byateje inkongi y'umuriro dukeka rero yuko byaturutse ku mashanyarazi ariko iperereza ryatangiye kugira ngo hamenyekane icyateye mu by'ukuri iriya nkongi ariko ku bw'amahirwe nta muntu wakomerekeyemo nta n'uwahaburiye ubuzima tunashimira abaturage uburyo bafatanyije n'inzego z'umutekano na polisi mu rwego rwo kugira ngo hazimywe ziri iriya nzu kugira ngo bidafatishe izindi zihegereye ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha kwa Rutanga rw'amaboko imodoka kabuhariwe zagenewe kuzimya inkongi y'umuriro zari zimaze kuhava zimaze kuhazimya burundu ngendije Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi
wa Kigali. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twari twabagejejeho y'abana biga kuri Ecole Primaire Rukundo iherereye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare batabazaga bavuga ko bari kwigira hanze nk'uko babidutangarizaga. Ikibazo dufite ni uko twega abanyeshuri ba Rukundo twagize ikibazo gikomeye aho twigiraga habaye ngombwa yuko ibiza bitwara amashuri yacu. None ubu ngubu tugaba dusigaye twijya mu mashuri adasakaye naho twigiraga tukaba twasanze bahigira. None turashaka ubufasha yuko batwubakira amashuri kuko urugendo twakoraga tumanuka mu Noma twasangaga amasomo yagiye umwanya wo kwiga tukawukora turi kugenda mu Noma. Ubwo rero turasaba yuko badufasha bakatwubakira amashuri. Aha kandi ubuyobozi bw'iki kigo nabwo bwagaragaza ko nta bushobozi bufite bwo kuba bwavugurura aya mashuri ngo kugira ngo aba bana bashobore kuba bakurwa hanze bigira. Ikibazo kijyanye n'amashuri cyane ikibazo twahuye nacyo n'ibiza twahuye nabyo mu gihembwe gishize biraza bisakambura amabati. Ndumva byarabaye ku itariki 26/10 z'ukwa cumi. Abanyeshuri dusanzwe dufite abanyeshuri benshi ariko n'ubwo twari duhuye n'ibibazo abanyeshuri bamwe batangiye kwigira mu Ntoma GS Ntoma na Ntoma TVT badutije ibyumba umwaka wa gatanu n'uwa gatandatu niho bigiye. Nyuma rero nibwo akarere akoranye na Minadike batwoherereza ibyuma byo kuzasakariraho. Nibona kubona ibaruwa y'akarere itwemerera yuko tugomba gutangira gushyiraho umukozi wo kubisakambura kugira ngo ibintu bitangire. Namushyizeho ariko injiniya w'akarere aje amubajije asanga adafite diplome. Yari umufundi ariko asanga adafite diplome. Injiniya aravuga ati rero ngo yakoze ibyo gusakambura reka tumuhembere ibyo yakoze hanyuma dushyireho uwo kubisana ufitiye ubushobozi n'ububasha ufite diplome. Kuri ubu ngubu aba bana bakaba bashimira BTN TV yabakoreye ubu buvugizi bakaba bari kwigira mu mashuri ngo dore ko amashuri yabo yaje kuvugururwa mu gihe inzego z'ubuyobozi z'aka karere ka Nyagatare zari zarabirengagije nkana. Primary school twari turimo twiga imvura iragwa amashuri yacu arasenyuka tukabura aho twigira. Abayobozi babidufashijemo badusabira ikigo mu murenge wa Matimba akaba ariho dukora urugendo tujya kwiga. Tukaba twagiye kwiga gitondo ikigo twazamuka tuje ku kigo gufata ifunguro rya saa sita twahagera imvura yagwa tukabura uko tumanuka bikatubuza kwiga. None ubu turashimira ubuyobozi bw'ikigo cya Rukundo ko bwadusabiye ubufasha kuri BTN TV bukaba baradusabiye inkunga bakatwubakira amashuri twa twaragarutse mu kigo cyacu. Ubu dusigaye twiga neza nta mpungenge nk'uko mbere byahozeho kuva na kera. Ubu amasomo twayakomeje tuyageze kure. Imbogamizi twahoraga nazo ni uko twakoraga urugendo runini ubu tukava mu kigo tukajya kwigira ku kigo cya GS Ntoma ubundi amasaha yo kurya yagera tugatambuka twaranaruhaga kuko twagiraga icyukere kubera izuba ryinshi. Mu gihe turi no gusubirayo tugiye kwiga imvura yaratunyagiraga ariko turashimira ubuyobozi bwa BTN ko bwadufashije tukadukorera ubuvugizi ngo turigira mu mashuri yacu nta kibazo. Amashuri nayo ntabwo tugikora urugendo nka mbere ngo tunyagire cyangwa uko baritwice ngo rwose nta kibazo. Ubwo twateguraga iyi nkuru ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare bwahakanaga yuko aba bana batigira hanze ukaba wakibaza icyatumaga ubu buyobozi buhakana iby'iki kibazo bikakuyobera. Remy Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare. Narinje gushaka amanetiwaka kuko nahamagariye ndi hari epfo biranga burundu birangira njyana. Aba ni bamwe mu baturage bo mu kagari ka Rugoma mu murenge wa Nasho ho mu karere ka Kirehe mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda aho bagaruka ku kibazo cyo kubura uko bahamagarana hagati yabo ubwabo ku matelefoni yabo ngendanwa ngo kubera ibura rya murandasi igeraha ari nke ibyo bemeza ko bikoma mu nkokora imirimo yabo. Netiwaka ni nkeya cyane bisaba ko ni nko kubanza kubura igitungo bo hano ni na telefoni najyanye kubera ikibazo cya netiwaka. Kugira ngo mbone netiwaka hano biragorana cyane nk'iyo umuntu aryamye bisaba yuko
abyuka akajya hanze nka nijoro niyo ashaka umuntu ahamagara akajya hanze kugira ngo abashe kumubona ntago waba uryamye hano hepfo ngo uhamagare umuntu bikunde undi bisaba ko munaza nk'ano kugira ngo ahamagare umuntu abone kumubona narinje gushaka ama network kuko nahamagare ndi hari hepfo biranga burundu birangira njana nabwo byari byangoye cyane byangoye kujya mfatisha umuntu n'indi gushaka network biragoye kuko mu hantu harimo duce tumwe na tumwe tugiye tutarimo network kubera ko nyine kugira ngo uhamagare hari ahantu bisaba kuba uzi uhagarara kugira ngo uhamagare nko muri karitsiye cyangwa aho no mu cyumba cyawe ubwawe ushaka gusanga ntazibamo kugira uhamagare ukabanza kujya mu kindi cyangwa ukajya muri sala bakomeza bagaragaza imbogamizi n'ibihombo baterwa no kubura uko batumanaho hagati yabo ingaruka nuko nk'iyo umuntu afite nk'akazi ari gutegura nago wahamagara nk'abantu ngo murire kuri tere ubwo kaba kapfuye nk'ubu nanjye nindi gushaka abakozi twari twakoranye twiyambaye gahunda badakererwa ariko ubu byanze bigiye kunsaba n'ubundi kongera kugira ngo njye kubareba MTN cyane cyane kuko MTN iyo maranye MTN nk'ukwezi nta muntu wari wayimpamagaraho baba bari kubyoroshya bagatanga amadata byoroshye ariko kugira ngo nayo uyikoreshe uri hari nk'ara mu nzu biragorana nabo bisaba kuza hano turabasaba nabo yuko batworohereza ama network nayo tukayabona neza bitatugoye ingaruka ni ku kazi ka buri munsi umuntu aba afite no kuba yabona wenda ejo he hakaza kuko ntago kuri iki gihe turi ku iterambere nta kintu wabona utari na network muri make hari ibipfa kubera ikibazo cya network ingaruka urumva ingaruka zo ntago zabura kubera ko niba wenda ni urugero niba nari nshaka gukora ibintu byihutirwa ako kanya nkeneye guhamagara umuntu cyangwa nkeneye kumwohereza amakuru runaka ugura byumva ko biba bigoye gahunda ziba zapfuye mu cyifuzo cyabo basaba inzego zose zirebwa n'iki kibazo ko bafashwa mu kunoza itumanaho mu kwihutisha iterambere ryabo cyifuzo ni uko mwatuvuganira tukabona amanetwork natwe nuko nyine yatwegereza iminara kugira ngo nyine n'abantu baba bakora ibintu bigiye bitandukanye birimo koherezanya amakuru bijye byihuta cyifuzo ni uko badufasha niba ari iminara mikeya se nago natuzi ibyo ari byo bakadufasha indi iyo minara bakayizana tukaba tubona amanetwork bitatugoye ku murongo wa telefoni kuri iki cyifuzo twagerageje kuvugisha mu kigo ngenzuramikorere RURA ngo tubagezeho imiterere y'iki kibazo ariko ntibyadukundira ikigo gishinzwe kugenzura imirimo imwe n'imwe ifitiye igihugu akamaro RURA mu mwaka w'2022 cyavugaga ko bari kubaka iminara 638 mu rwego rwo gukemura ibibazo by'itumanaho by'umwihariko ku baturage baturiye mu mipaka hafi n'ibihugu by'ibituranyi n'u Rwanda ubwo bazagira icyo badutangariza kuri izi mbogamizi abaturage bafite tukaba tuzayigarukaho makuru yacu ataha Janvier Kamanzi BTN TV ku Karere ka Kirehe.